Tubashimiye ko murimo kumva Radio Rwanda. Buri wese muri twe yamaze kugera mu kigero cy'imyaka yo kwitekerereza no kwihitira mu buzima ashaka kubamo, ahita atangira kubaho mu byifuzo. Abashaka kubaho atababara, akegeranya ibyangombwa byose by'ubuzima bizatuma baho neza ahazaza. Ibyangombwa birimo amashuri, inshuti, amafaranga. Buri wese ahita atangira kubaho atekereza uburyo ubuzima bwe bw'ahazaza bugomba kuzamera. Kubaho yishimye, akazagera igihe agashinga umuryango, akabyara abana, akabaha uburere n'uburezi, bagakura, nawe agasaza mu gihe ageze mu zabukuru, agatangira gutungwa n'ibyo yabitse, akaba hari umusaza cyangwa se umukecuru wishimye, akabaho imyaka myinshi ishoboka, hanyuma ibyifuzo bikarangiriraho. Iyo tugeze ku kubaho imyaka myinshi ishoboka igeze mu ijana, nta bindi byifuzo tugira kubera ko igikurikiraho ni urupfu, kandi ntabwo turufiteho amakuru ahagije. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Kuva abantu babaho, ntabwo basibye kwibaza aho umuntu yavuye. Umuntu ni ikinyabuzima gifite ubushobozi bwo kwimenya no kwibaza ibibazo bikerekeyeho cy'ubwacyo. Iyi si turimo ndetse n'ibiyirimo nibyo mutware wacu twebwe abantu. Isi ni igize aho tuba, ikanabamo ibiriho byose natwe turimo. Abantu aho tubera ibinyabuzima by'ibitangaza ni uko tuzi kwitegereza isi n'ibiyirimo, kandi biri mu isi nibyo soko y'ubumenyi n'uburyo bwo kubaho. Aha turi ku isi ntacyo tutarabona. Ku manywa twashoboye kwitegereza uko izuba rigenda, turibona rirasa tukaribona rirenga. Ibyo byo kurasa no kurenga ni natwe twabihimbye. Mu ijoro twamenye kwitegereza ikirere, ndetse n'ijuru ritagira iherezo mu bunini ryuzuye inyenyeri. Twabonye ukwezi kurenga, twabonye ubuzima bw'irema, tubona bukura, tubona buzima. Ntacyo tutabonye kuri iyi si. Twize kwihangana no kubaho mu ihindagurika ry'ibihe biba hano ku isi. Tuzi kubaho dufite no kubaho ntacyo dufite. Ushobora kuba New York, ushobora kuba muri Amazoni no muri Sahara. Twabonye ubutunzi bw'isi n'ubwiza bw'ibiyiriho, maze mu buryo tutagaragaza kimwe, twese imitima yacu yuzura icyubahiro kigenewe umuhanga waremye ibi byose. Bidatinze cyane twumvise icy'ubuzima ari cyo. Ni urukurikirane rw'injyana no kuzuzanya kw'ibintu. Burira bugacya, ukira bugacya. Umufilozofe w'Umudage witwa Arthur Schopenhauer, we yatekereje ko ubuzima ari urugendo rw'intambwe imwe ku yindi rwerekeza ku rupfu. Life is a constant process of dying. Buri kintu cyose kibaho gitegetswe kubahira itegeko ry'uko ubuzima ari urugendo rw'intambwe imwe ku yindi rwerekeza ku rupfu. Kwinjiza umwuka mu mubiri bikurikirwa no kuwusohora. Kuba maso bikurikirwa no gusinzira. Intangiriro ikurikirwa n'iherezo. Kubaho bigakurikirwa no gupfa. Gupfa se byo bikurikirwa n'iki? Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Marimbi kumva z'abantu haba handitseho imyaka ibiri. Umwaka umuntu ushyinguye muri iyo mva yavutsemo n'umwaka yapfuyemo. Icyo abantu batekereza kandi bibukira kuri uwo muntu ushyinguye muri iyo mva ni ibintu byabaye hagati y'iyo myaka ibiri. Ibyabaye hagati y'iyo myaka ibiri byitwa ubuzima. Ubuzima ni ugucya bukira, ni ugutangira no gusoza. Abantu twamenye iri tegeko kamere, kandi tumenya kurikurikiza inyuguti ku nyuguti. Iyi si irimo abantu batari bake bizera ko ubuzima bukurikirwa n'urupfu, urupfu narwo rugahita rukurikirwa n'ubundi buzima. Hari abantu benshi bemera ko iyo umuntu amaze gupfa, iyo bafashe umubiri we bakawupima uburemere, basanga ibiro yari afite akiri muzima byavuyeho garama 21, bakavuga ko izi garama 21 ari uburemere bwa roho. Gusa nta science n'imwe yagaragaje ko ibi ngibi ari ukuri. Roho
mwiyobokamana roho isobanurwa nk'umuntu wa kabiri uri muri burumwe muri twe. Ni wowe utagaragara, utari inyama n'amaraso, utarwara kandi udapfa. Bamwe muri twe bemera ko iyo umuntu amaze gupfa, umuntu mvuga upfa n'uyu nguyu tubona w'inyama n'amaraso ugenda mu muhanda akarwara agapfa. Bamwe muri twe rero bemera ko iyo amaze gupfa, undi muntu utagaragara ari we roho ahita yimukira mu bundi buzima agatangira ubundi buzima bushya. Ndabisobanura, hari abantu bemera ibyitwa reincarnation de l'âme, batekereza ko iyo umuntu apfuye roho yimuvamo ikagenda mu kirere ikagumaho mu kirere yazabona ikindi kinyabuzima yinjiramo ikabibonye ubuturo bushya. Ikindi kinyabuzima ishobora kwinjiramo gishobora kuba umuntu cyangwa se kikaba ikindi kitari umuntu. Ishobora kujya mu ihene, ishobora kujya mu muntu w'umugabo cyangwa umugore cyangwa ikindi kinyabuzima icyo ari cyo cyose. Basobanura kwinjira mu kindi kinyabuzima nko kuba yagenda ikinjira mu ihene ikayinjiramo mu gihe cyo kwibangurira, iyo hene igahaka ikabyara bisanzwe, ariko akana kayo kavutse kakaba karimo ya roho yavuye muri wa muntu wapfiriye ahantu runaka ku isi. Batekereza ko roho iri muri burumwe muri twe yahoze ari undi muntu cyangwa se ikindi kinyabuzima cyapfuye ikakivamo ikajya mu kindi ari cyowe cyangwa se ikindi cyari cyo cyose. Kuri bo iyo roho cyangwa se ame yinjiye mu kinyabuzima gishya, ubwo habatangiye ubundi buzima bushya. Icyo kinyabuzima nacyo cyazapfa ikajya mu kindi kinyabuzima, ariho bahera bavuga ko roho idapfa, ibaho iteka ryose. Umwe mu bafite iyi myemerere yitwa Ronald Zurer, ni umuhanga mu bya filozofi y'iyobokamana. Métempsychose, renaissance, réincarnation. Une idée aussi ancienne que l'humanité. Kwimuka kwa roho y'ikinyabuzima ni igitekerezo kimaze imyaka nk'iy'abantu bamaze ku isi. Ni igitekerezo kivuga ko roho iva mu buzima bumwe ikajya mu bundi, ikabaho ubuzima bwose icyo kinyabuzima yinjiyemo kimara ku isi. Roho ishobora kwinjira mu mubiri uwo ari wo wose ku isi, waba umubiri w'igitsina gore cyangwa se gabo, mwiza cyangwa se mubi, umuntu cyangwa se ikindi kinyabuzima. Batekereza ko iyo ubyaye umwana umuha bimwe mu bikugize wowe n'uwo mwashakanye cyangwa uwo mu mubyaranye. Umuha kopi z'ijanisha rinini ry'uturemangingo tw'umubiri wawe, ari niyo mpamvu umwana wawe musa. Ariko ntabwo imyitwarire azagira, ni ukuvuga umuntu w'imbere azaba we, ntabwo ari wo mumuha. Nibyo ubuzamwigisha ukagerageza kumuha imyitwarire ushaka, ariko mu buryo kamere abafite roho ye yamwinjiyemo akimara guhinduka igi rizavamo umuntu. Abantu bafite imyemerere yitwa Buddhisme na Hinduisme bafite uruziga bubatse rwitwa Roue des Existences. Uze gushakisha muri Google Roue des Existences. Ni inziga eshatu zishoreranye rumwe inyuma y'urundi, rukaba uruziga rukubiyemo imibereho yose y'ibiri ku isi. Akaziga gato kagaragiwe n'izindi ebyiri karimo inyamaswa eshatu. Inyamaswa eshatu zigaragaza amoko atatu y'uburozi bubuza abatuye isi kubaho neza. Uburozi bwa mbere ni ubujiji. Muri urwo ruziga ubu burozi buhagarariwe n'ingurube. Uburozi bwa kabiri ni ukwifuza no kwizirika ku bintu by'isi. Muri urwo ruziga uburozi buhagarariwe n'isake. Uburozi bwa gatatu ni urwango n'umujinya, bihagarariwe n'inzoka. Ngubu uburozi butatu bugaragazwa muri Roue des Existences, bubuza abantu kubaho uko bikwiye. Uru ruziga kandi ruhagarariye uburyo cyangwa se imyemerere y'ababuddhiste n'abahindu, batekereza ko iyi si tubamo igizwe n'ibintu tubonesha amaso atariyo sibaho yonyine. Batekereza ko hano turi hari izindi si nyinshi cyane, ibyumviro by'imibiri yacu bidafite ubushobozi bwo kubona no kumva. Izo si rero roho nizo zishobora kuzimukiramo no kuzibamo. Bemera ko iyo umuntu apfuye roho ikamuvamo ikajya gushaka ikindi kinyabuzima ijyamo, ubwo ibibonye ubwigenge wifasha kubaho iteka ryose. Imico n'amadini menshi yo muri Aziya cyangwa se mu burasirazuba bw'isi yigisha reincarnation, yigisha ko iyo ikinyabuzima kivuye muri ubu buzima, ubuzima bo bita ubuzima buzima, roho yacyo ihita itangira ubundi buzima hano ku isi, aribwo bita ubuzima buzima. Ibyitwa Veda arizo nyandiko za mbere z'iyobokamana ry'abahindu, nizo zabanje kugaragaza ibirebana n'urupfu no guhindura ubuzima kwa roho ikava mu kinyabuzima kimwe ikajya mu kindi. Inyandiko zose zivuga ku bwami bwabayeho mu myaka ya kera cyane
ibitekerezo zarabihererekanije kugera ku burengerazuba bw'isi no muri iki gihe turimo. Abafilozofe bo mu bihumbi by'imyaka ishize nka Pythagore, Socrate cyangwa se Plato bose basa n'abagiye bahanura ugukomeza kubaho kwa roho nyuma yo kurangira k'ubuzima. Iyi ni nayo myemerere yari ifitwe n'andi moko y'abanyaburayi ba kera nk'abitwaga abaselte, abavikings, abanyayirlande, abagolwa n'abandi. Kiliziya Gatolika ntabwo yemereye imyemerere y'uko umuntu apfa roho ye ikajya mu bindi binyabuzima, yaba umuntu cyangwa se inyamaswa. Kiliziya imaze imyaka 1500 ihakanye imyemerere. Bwana Ronald Zura atekereza ko ibingibi bidakwiye. On dit parfois que l'idée de la réincarnation est kwimuka kwa roho ikava mu kinyabuzima kimaze gupfa ikajya mu kindi kigiye gutangira kubaho. Kenshi bavuga ko ari igitekerezo kinyuranije n'amahame ya Gikristo, bavuga ko iba ari ibitekerezo bitajyanye n'inyigisho za Kristo. Ariko iyo ubyitegereje neza ubona kwiba atari byo. Umuyahudi witwa Yezu yavukiye mu gaca aho iyo myumvire yo kwimuka kwa roho nyuma y'urupfu yagenderwagaho cyane mu miryango y'abayahudi bo muri Palestine muri kiriya gihe. Hari abemeraga iyimuka rya roho iva mu kinyabuzima kimwe ijya mu kindi. Nk'urugero, abayahudi babeseniye niko babyemeraga, abanazariye nabo babyemeraga uko. Comme par exemple les esséniens et les nazaréens. Aba banazariye yavugaga ni nabo bavutsemo Yohana umubatiza na Yesu Kristo n'umwe muri bo. Bwana Zura atekereza ko abakristo bari bakwiye kwemera ko iyo umuntu apfuye roho yimuvamo ikajya gutangira ubuzima mu kindi kinyabuzima. Avuga ko mu myaka ya mbere y'ubukristo nta kibazo cyari kiri mu kwemera ko nyuma yo gupfa k'umubiri roho ijya kwiturira mu kindi kinyabuzima. Avuga ko abakristo b'icyo gihe nka mutagatifu Jerome, mutagatifu Augustin n'abandi nta kibazo na kimwe babonaga mu kuba abantu bakwemera ko roho y'ikinyabuzima yimuka ikajya mu kindi nyuma yuko gipfuye. Ahagana mu kinyejana cya gatandatu, ni ukuvuga nko mu mwaka wa 500 nyuma ya Yesu Kristu, nibwo Kiliziya yamaganye iki gitekerezo ndetse itangira kurwanya ikwirakwira ryacyo. Iki gitekerezo cyahise kibonera ubuhungiro mu bahanga n'abafilozofe b'icyo gihe, abarimo Paracel, Goethe, Orderline, Voltaire n'abandi benshi. Bagiye bagaragaza kandi bagashyigikira mu nyandiko zabo iki gitekerezo cy'ubuzima nyuma y'urupfu. Uku ni ku musizi Christian Morgenstern yibajije ibibazo. Ni inshuro zingahe maze kuzenguruka uruziga rw'imibereho? Ni inshuro zingahe nahinduye umubiri wo guturamo? Ubugenge bugezweho bwavumbuwe na Isaac Newton bwatumye twumva kandi dutegeka isi ya none, bwatumye dushobora kugurutsa indege, twubaka imiturirwa, twubaka no munsi y'ubutaka, dufata ingufu z'ubutabire tuzikoramo za kirimbuzi, turubaka bwacya tugasenya. Twize cyane imiterere n'amategeko y'isi tuyifashisha mu nyungu zacu, isi tuyiha isura ifite uyu munsi. Amategeko rusange agenga isi twamenye niyo yadusunikiye kuyibona nk'uko tuyibona uyu munsi. Twabashije kumenya ko isi ari ikirundo cy'ibintu bifatika bigenda bizenguruka mu isanzure. Natwe abantu turi muri icyo kirundo twubaha cyane ingendo icyo kirundo cy'ibintu gikora mu isanzure. Umubiri wacu ubwawo umeze nk'isaha. Isaha ibara amasegonda arimo inyuma y'irindi mu buryo busa n'ubupimye. Gupfa kw'iyo saha cyangwa se kugira ikibazo kwayo twebwe tubyita kurwara cyangwa se gupfa. Urupfu cyangwa se uburwayi bijya biza bigakoma mu nkokora imikorere y'iyo saha. Ikoranabuhanga twavumbuye ngo ritworohereze ubuzima ntabwo rihagije ngo riduhindure ibitangaza ijana ku ijana, kubera ko ntabwo turagera aho twihaza ngo tubeho tudahangayitse. Kuri iyi si nta muntu n'umwe udahangayitse, ariko twize kwirengagiza uwo muhangayiko. Uko tubyuka tujya gushaka ubutunzi tuburundanya, yasaha ibirimo kubara yerekeza roho zacu mu bindi binyabuzima. Nta muntu uzi niba mu yindi si cyangwa se aho roho zacu zijya y'imibiri imaze gupfa tuhabona ibyo tuba twaramaze ubuzima bwose twirukaho muri ubu buzima, ariko ntitunabibone. Abenshi muri twe babaho muri ubu buzima, ariko icyarimwe bari mu ngendo z'imbere muri twebwe zuzuyemo amasezerano meza. Nk'abantu bizera ko habaho icyitwa ijuru nyuma y'ubu buzima, baba mu isi ebyiri, baba muri iyi si yacu y'ibintu tubonesha amaso, ariko bakaba no mu yindi twebwe tutabona bitiye ubuzima bw'iteka, kandi bo barayibona mu bitekerezo. Ariko
kugira ngo abantu bagere ku iherezo ry'ubwo rugendo bisaba kwigura ururimi rwa roho hifashishijwe amashusho atagaragara ahubwo aba mu mitwe y'abantu gusa ndetse n'ibimenyetso roho cyangwa se umuntu wundi w'imbere muri buri wese muri twe yoherereza buri wese amashusho n'ibimenyetso buri wese azi ku giti cye buri wese muri twe azi neza uko ahantu bise mu ijuru hasa mu buryo bwa rusange ntabwo tuhabona nta nubwo tuhazi ariko buri wese ku giti cye mu mutwe we azi uko hasa buri wese ashushanya ukwe aho twita mu ijuru ni mu isi yo mu bitekerezo iremwa n'inzozi n'amarangamutima muri iyo si ya roho itagira imbogamizi zishingiye ku ngano y'ahantu n'igihe niho hari isoko y'inkuru n'imigani n'ibitekerezo n'iyobokamana abakurambere bacu iyi si bari bayizi cyane ni isi abantu bose bari kuri iyi yacu bazi kwibaho ku buryo banageze aho bahimba amazina y'umutegetsi wayo Brahma Yave Allah Dieu cyangwa Simana twizera ko buri wese uje mu isi ubwo ngubwo abatandukanye naho hantu tuvuga ko hataba ikibi bamwe muri twe bakavuga ko tuzanajyayo upfuye tukavuga ko ariho yerekeje akaba aciye ukubiri n'isi tuvuga ko tubamo imibabaro gusa bakemera ko iyo umuntu avutse abaje muri iyi si yacu nabwo abaciye ukubiri n'isi tuvuga ko twese dukomokamo ariko tutazi ngo inzira ijyamo ni iyihe kubera ko ntabwo ari isi ifatika irebeshwa amaso inkuru za Gikristu zifata uko kwimuka kw'abantu bava mu isi y'umunezero baza mu isi y'amarira mu magambo make bafata ukuvuka nko gucibwa muri paradizo iyo umuntu avutse abavuye ahantu heza aje ahantu habi niko izi nkuru zibivuga nicyo kiguzi cyo kwishyura nyuma yo kurya ku rubuto rw'ubumenyi abantu babujijwe kuryaho uko abantu bariye kuri urwo rubuto umuntu acibwa muri paradizo akaza muri isi y'imiruho ubutumwa bw'ingenzi butangwa n'amadini yose yo ku isi ni ugusubira ku ivuko mu rusengero iyo bavuga ko abantu bazataha iwabo bazasubira aho bavuye ni uko baba bizera ko iyo umuntu aje ku isi cyangwa se avutse abavuye mu yindi si itagaragara ariho iwabo wa roho twahoze tuvuga buri dini cyangwa se buri myemerere yigisha inzira itandukanye n'iyandi madini yo gusubira muri iyo si twese dukomokamo inzira yose wanyuramo birasa naho amadini yose ahuriza ku cyerekezo aho urugendo rw'abantu rurangirira ku bakristu ni ubwami bw'ijuru ku babudiste ni nirvana nirvana ntabwo ari ahantu ni ukuntu abantu beza bazagira igihe bakabaho batababara batifuza batiyumva badapfa batavuka ku bantu bafite imyemerere ya buddhisme na hinduisme cyangwa se shintoisme bafite uruziga bemera ko rukubiyemo uruhererekane rw'ubuzima hano ku isi ni uruziga rwitwa mandala muri urwo ruziga umutima warwo cyangwa se akaziga ko hagati gato gahagarariye intangiriro niho byose bihera iyo tuvutse tuba tuvuye mu izingiro ryo kuba umuntu umwe tukinjira mu isi ya rusange itegekwa n'igihe n'umwanya cyangwa se ahantu espace tuba twinjiye mu isi y'ibintu n'urusobe rwabyo iyo si tuyibamo ibihe bisimburana bwira bugacya hanyuma urwo ruhererekane rwagera ku musozo ubwo ni mu gihe cy'ubusaza tugasubira hahandi muri ka kaziga gato n'ubundi twahereyemo ka kandi k'intangiriro ya byose hahandi twatangiriye umusaza cyangwa se umukecuru akongera kamera nk'uruhinja kwa kundi yari ameze atazi ibiri ku isi atumva atabona adashobora kuvuga adafite ibitekerezo bisobanutse atazi ejo hazaza neza neza nk'uruhinja iyo turangije urugendo rwacu muri iyi si dusubira ku ntangiriro aho ubuzima bwose bukomoka niko mandala ibigaragaza uru ruziga rwa mandala rugaragaza uburyo ubuzima butangirira hagati mu mutima w'uruziga kandi akaba ari naho burangirira ruhagarariye imiterere hafi ya yose y'ubuzima ku isi ururabo ruzamuka mu giti rukarabya agatima karwo kaba karimo hagati akaba ari nako karugira rwiza iyo rushaje n'ubundi kari agatima ko hagati aho rwahereye niko kuma cyangwa se kakava mu rubuto ni nk'igitonyanga kigwa mu mazi menshi kikarema utuziga twinshi dushoreranye kamwe inyuma y'akandi kugera mu isanzure naryo ubwaryo rigizwe n'amahuriro y'imibumbe agaragiye indi mibumbe aribyo byitwa galaxy byose ni inziga
ngiyi impamvu aba endu aba budiste n'aba shintoyiste bizera cyane uruziga bahereye kuri mandala kuri bo uruziga ni rutagatifu iyi si tubamo ifatika inagaragara itegekwa n'igihe kubera ko iyo bwije bugacya ururabo rurarabya bukongera bugacya bukira rukavamo urubuto gutyo gutyo kugeza igihe cyari urubuto kivuyemo igiti wari uruhinja akaba umugabo icyari akagezi kikiroha mu kiyaga gutyo gutyo n'ibindi bintu biri ku isi bikagenda bihinduka gusa ni ingenzi cyane ni iby'agaciro kandi bifite akamaro ko ibiriho byose bigenda ku muvudu kumwe n'igihe ntibisiga igihe kandi ntikibisige iyo ugerageje guhindura umuvuduko byose birapfa ndabisobanura buri gihe iyo bibaye byinshi cyane iyo bibaye bice cyane cyangwa si iyo bibuze biba bibi ibi nibyo bibazo isi ihanganye nabyo uyu munsi ibintu ni byinshi cyane ni bice cyane cyangwa se nta nabyo ahantu hari ubukire bwinshi cyane haba ibibazo haba ubukene bwinshi cyane hakaba ibibazo uyu munsi izihanganye n'ingaruka zihindagurika ry'ikirere imvura iguye iba ari nyinshi cyane kurenza iyo dukeneye izuba ryava rikaba ryinshi kurenza irikenewe buri gihe iyo umuvuduko uhindutse biba bibi buri gihe iyo ugerageje guhindura ingano cyangwa se umuvuduko kamere w'ibintu biba bibi ihindagurika ry'ikirere rishyirwa ku mutwe wacu kubera ko twohereje mu kirere ibyotsi byinshi ku buryo cyahagaritse kuduha ingano y'izuba n'imvura bipimye nk'uko bisanzwe mu buryo kamere tubashije gusimbura imigirire yacu tukava ku buryo bwo gushaka ibyiza gusa ahubwo tugashaka ibyiza ariko tukanihanganira ibibi icyo gihe ibibazo byinshi isi ifite byakemuka abantu bose bemeye kwakira gukora ibikorwa no gukorerwaho ibikorwa ibibazo byinshi isi ifite byakemuka active cyangwa passive buri wese muri twe aba icyarimwe ari intwari akaba n'ikigwari umuntu mwiza akaba n'umuntu mubi icyarimwe buri wese muri twe aratanga akakira umuntu wemera ko muri we harimo imiterere y'amoko abiri abusanye yitwa Yin na Yang ni uba afite amahirwe yo kubaho neza Yin Yang iyi ni imwe mu ngingo zivugwa muri filozofi y'Abashinwa isobanura ko amoko abiri y'ingufu n'imiterere avuguruzanya ari mu muntu umwe ashobora kuzuzanya kugira ngo ubyumve neza biragusaba gutekereza ku muntu wapfuye iyo umuntu apfuye haba hari abantu benshi barimo kurira mu by'ukuri babarizwa n'ukuri kubera ko buri wese muri twe aba yibuka ibyiza yakorewe n'uwo muntu wapfuye muri make uwo muntu wapfuye aba ari intwari n'umutagatifu ku bantu barimo kumuririra ariko mu isi ahantu runaka hari undi muntu warayutewe ibyondo n'uwo muntu wapfuye cyangwa se yaramwambuye amafaranga kuri uwo muntu uwo wapfuye aba yari ikigwari n'umuntu mubi nyamara ni umuntu umwe ufite abarira kuko yapfuye n'abaseka kuko yapfuye Yin Yang hagendewe ku nkuru zo muri Bibiliya umuntu waba yarabonye Yesu Kristo yirukana kandi amena ibicuruzwa by'abantu bacururizaga mu rusengero nk'uko byanditswe mu Ivanjili ntagatifu nk'uko yanditswe na Yohana waba yaramubonye bwa mbere arimo kumena ibicuruzwa by'abantu yashoboraga kugenda avuga ko yahuye n'umuntu mubi uhohotera abandi mu gihe uwamubonye akiza abarwayi agaburira abashonje akaba aribwo bwa mbere yari amubonye yashoboraga kugenda avuga ko yabonye umuntu mwiza urusha abandi kuba umuntu mwiza nyamara ni umuntu umwe Yin na Yang abantu babiri bashobora kujya impaka ku muntu umwe umwe avuga ko uwo muntu ari mwiza undi avuga ko uwo muntu ari mubi izi nizo mbaraga za Yin na Yang kuba mwiza kandi mubi icyarimwe kubaho uzi kuringaniza umunzani uri imbere muri wowe niko kubaho mu mahoro igituma tunanirwa kubaho gutya ni ukureka no kwibagirwa rumwe muri izi mpande ebyiri buri wese yifitemo niba ari byo koko tukaba turi roho zishobora kuva mu kinyabuzima kimwe zikajya mu kindi
ubwo bivuze ko buri wese muri twebwe avukana ubushobozi bwo kubaho. Ubwo nta muntu uvuka ari mushya cyangwa se vierge. Bisa naho iyo umuntu avutse abaje kuri iyi si gukomeza ibyaba yaratangiye mbere. Nubwo muri ibi bikorwa bya reincarnation cyangwa se byo guhindura ikinyabuzima roho yinjiramo, aho icyo kinyabuzima kiba giherereye hahinduka, ariko imibereho y'ingenzi mu buzima ibigizwe n'imyitwarire twebwe ubwacu twahisemo tukiri mu bundi buzima. Gukora igikorwa no gukorerwaho igikorwa, gutanga ingufu no guhangana n'ingufu, kurenganya no kurenganywa, impamvu n'ingaruka. Ibi byose twavugaga bigize itegeko rusange ry'ubuzima, ari byo abahindi bita karma. Umva karma icyo ari cyo. Mu mikino ikinwa hadakoreshejwe ingufu nyinshi harimo uwo bita biar. Ni umukino bakina bafata inkoni bakayisunikisha udupira duto tuba turunze ku meza. Inkoni bayisunikisha agapira bakoresheje umutwe wayo, ako gapira kakajya mu cyerekezo inkoni kerekejemo, kagakubita utundi dupira natwo tugakwira imishwaro. Ariko ingufu zidukwiza imishwaro ziba ziturutse ku gapira ka mbere kasunikishijwe inkoni, cyangwa se nanone umukino wa biye. Uburyo bafata biye imwe bakayikubitisha indi, ikubiswe ikagenda ku muvuduko n'icyerekezo ihawe na ya indi yoherejwe n'umuntu. Karma nuko ikora. Ibikubaho uyu munsi birimo kugenda gutyo kubera igikorwa wakoze mu gihe cyahise. Abantu bo muri Aziya cyangwa mu burasirazuba bw'isi bemera ko nk'uko biye bakubisa indi ijya mu cyerekezo bitewe n'ingufu n'icyerekezo cyahawe biye yoherejwe n'umukinnyi. Imibereho yacu ya none imeze uko imeze bitewe n'ingaruka z'ibyo twakoze ejo. Iyo ukoze ibyiza biba bisobanuye ko nawe ejo uzabona ibyiza, wakora ibibi ejo ukabona ibibi. Bemera ko tugomba kubahiriza no gukurikira amahame kamere. Iyo bitabaye ibyo ni twebwe tubona ingaruka. Aha niho abantu bo muri Aziya bakura imvugo nka tele prix qui croyait prendre, watekerezaga ko yafashe birangiye ari ufashwe. Uwahigaga ahindutse umuhigo. Ibi binafitanye isano n'inyigisho zo muri Bibiliya nka uzasarura ibyo wabibye. Imyemerere myinshi yo mu burasirazuba bw'isi igaragaza ko inyigisho nk'izi ngizi nazo ubwazo zigaragaza karma icyari cyo. Umusaruro w'uyu munsi ni uvamo imbuto z'ejo. Iri tegeko rya karma niryo rifasha abantu gukura, niryo rituma abantu bagira ubunararibonye muri ubu buzima, niryo ryumvisha abantu ko badashobora gutera imbere bari bonyine. Nicyo gituma abantu babana neza bitabaye ngombwa ko babikora ku gitsure cy'uwari we wese. Abantu bose niyo bataba abanyedini bazi ko iyo bakoze ibyiza nabo babona ibyiza. Ibintu byose bikorwa n'abantu babikora ku nyungu, niyo byaba ari ibintu barimo gukora ku buntu batari buhembwe igihembo gifatika. Baba bumva hari igihembo bazabona ejo cyangwa se ejo bundi bagihawe nande, na wamukubwira. Niyo mpamvu havutse ijambo igitambo. Karma nisunikira abantu bafite byinshi hano ku isi. Hari igihe ubona baciye bugufi bagakora ibikorwa byo gufasha abari munsi yabo, kubera ko baba bavuga ngo nta wamenya, wasanga nanjye ejo nzisanga mu mwanya wo gukenera ubufasha. Karma ifasha abantu gukoresha impande zombi zibarimo. Abantu bashobora gukiza, ariko ku rundi ruhande bashobora no gukizwa. Ukora igikorwa ariko nawe ukaba wagikorerwaho. Iyi niyo mpamvu abizera karma basaba abantu buri gihe kwishakamo ibisubizo aho gushyira amakosa ku bandi. Ibi bitanga icyizere ko umunsi umwe dushobora kuzarekeraho kwanduza amazi no kwangiza amazi uko ibisekuru bizasimburana, kubera ko tuzageraho tumenye ko ari twebwe bigiraho ingaruka. Iyo umuntu akiri mu myaka y'ubuto ntabwo aba yari yakarema umuntu azaba we mu by'ukuri. Bikomereye uwo ari we wese gusobanura imiterere n'imyitwarire y'umwana ufite imyaka 10 y'amavuko. Byakomerera uwo ari we wese kuvuga kuri ya mwana w'imyaka 10 ari umuntu mwiza witonda ugira ubumuntu utavuga menshi. Haba hakiri kare cyane ku kuba yare mu muntu ari we mu by'ukuri, ahubwo uko imyaka ihita akoresheje ibitekerezo bye agenda are mu muntu azaba we, umunyamahane cyangwa se umunyarugwiro, uvuga menshi cyangwa se utuje, ukunda abantu cyangwa se ukunda ibintu. Dore uko umuntu aremo wari we. Icyo utanga kiba kingana n'icyo wakira. Ibyo utekereza ukabikora bigena ibyo abandi bagukorera
bityo umuntu uzaba we akagenda yiyubaka muri ubwo buryo. Iyo umuntu amaze kwiyubaka akagira imiterere n'imyitwarire yihariye, ahita amera nk'aho afite gahunda ya mudasobwa imurimo imbere imufasha kwitwara nk'uko yitwara, yifashishije ibyumviro dufite ku mubiri. Buri munsi arumva, agatekereza, agahitamo, agafata ibyemezo bigendeye ku myitwarire ye, ni ukuvuga bigendeye ku bwoko bwa gahunda ya mudasobwa imurimo imbere. Niyo mpamvu abantu batabona kandi badafata ibintu kimwe. Ibishobora kubabaza umwe bishobora gushimisha undi. Uko ni ko umuntu aremo ubuzima azabamo n'imyitwarire azagira, ubuzima bwe bwose busigaye akabubaho bitewe n'uwo muntu yabaye we. Ibyo twavuze byose muri iki kiganiro bikubiye mu nyandiko zitandukanye zivuga ku gikurikiraho inyuma y'urupfu rw'ikinyabuzima icyo ari cyo cyose. Ni inyandiko zirimo nka Réincarnation et foi chrétienne ya Denis Müller, La réincarnation au-delà des idées reçues ya André Couture, Réincarnation la nouvelle affaire Galilée ya Marie Stanley n'izindi. Naha dusoje ikiganiro waruzi ko cy'uyu munsi. Nitwa Ismaël Mwanafunzi, ndabashimiye.